Twongeye kubasuhuza kandi tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba Marebe TV, uyu ni wa mwanya tugenda tubagezaho ibiganiro bitandukanye byerekeye umuco n'amateka, imigani ndetse n'insigamigani. Turakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro bitandukanye kandi byiza tugenda tubategurira. Uyu munsi tugiye kubagezaho umugani wa Semuhanuka n'umuhungu we. Tega amatwi wumve uko byagenze. Umugabo Semuhanuka yari afite umuhungu we w'umusore akitwa Muhanuka. Umunsi umwe se aterura inzoga, arazana baranywa ikiganiro reka sinakubwira. Ijoro rimaze kurimbanya, Semuhanuka abwira umuhungu we ati: "Mwana wanjye, kureba kungana uko uzakira ute utabeshya? Narabeshye kuva kera kugeza magingo aya, none dore ndinze kwisazira kandi sinkennye cyane. Benshi barabeshya bakibeshaho. Kuko ngo umutego wanga ikinyoma ushibuka nyirawo akiwirebera." Muhanuka yumvise iryo jambo rya se arasohoka. Ako kanya agaruka mu nzu asigasiye umutwe ataka cyane. Se amubajije icyo abaye, umuhungu aramusubiza ati: "Ye baba we, ngize ntya ndinanura nkubita umutwe ku ijuru none ndashize." Se aramubwira ati: "Mwana wa, uzavuge ikindi icyo kiranyagisha." Ibyo birahorwa haca iminsi. Bukeye Muhanuka na se bajye guhiga, Semuhanuka ati: "Njye ndakoma wowe utege." Hashize akanya Semuhanuka ati: "Ngaho ngaho Muhanuka urasangwe." Umuhungu arirahira ati: "Nkwice inkuba ya Semuhanuka." Ise ati: "Urashe iki sha?" Undi ati: "Inyamaswa." Ise aramubwira ati: "Urashe icyo utareba?" Undi aramusubiza ati: "Mbonye icyo uvumbuye." Semuhanuka arumirwa ati: "Kubeshya urabizi rwose sinzi niba utarabimpishe. Icyakora nyine uwiba ahetse aba abwiriza uri mu mugongo."